reka twifuze ibihe byiza abadukurikiye abakunzi bacu aho baherereye hose ni Miranova Cooking Academy tubigisha guteka indyo zitandukanye tubigisha gukora amajuice tubigisha uburyo wateka indyo ifite intungamubiri cyangwa se indyo iryohereye imwe ibifite ubwoko buryo urya ewa no kuryo hari abantu bafite apete akarya ibiryo akumva yaguma kabirya ariko kuko yahaze akarika yumva guhumukanwa kuntu umwe hari kuwa Miranova Cooking Cooking Academy n'uhemba ndi kumwe na Chief Hassani njewe ni Jojo ndagira ngo Chief Hassani itababwira umwe hari kuwa Miranova Cooking Academy umwe hari kwa cumi buriye nk'ibisanzwe Miranova Cooking Academy ni urubuga rwigisha guteka indyo zitandukanye ama juice ama breakfasts ama lunch ama cakes ene ibintu byose muri make umwihariko nuko twigisha abantu karite quality kurya neza no guteka neza ya ikindi Miranova Cooking Academy twihariyeho duteka dufite isuku ngira ngo naba dukurikiye bari kureba urabona tugiye kubatekera icyasa tugiye kubakorera icyo bita Black Forest cake cyangwa se chocolate cake oji original ngo abari kubona ibikoresho tujya gukoresha bifite isuku twabiteguye biteretse hano ku meza abakunzi bacu badukurikiye bari kubireba Hassan iyi black forest cake tugiye guteka ubundi ni biki bisabwa kugira ngo umuntu ateke iyo cake okay nk'ibisanzwe black forest cake ni amakeke atekwa n'abahanga ni amakeke aribwa n'abayazi ni keke z'VIP ni keke zifite ikintu zivuza ku mubiri wacu rero igira ibintu bigize cyangwa nk'ibyo twakwita ingredients zayo nuko tugomba kubita shokora iyo bita cocoa chocolate ngiyi murayibona hano tukagira icyo bita shokora quatre d'or uribona tukagira amata tukagira amavuta tukagira ifarini tukagira amagi tukagira n'isukari ibi bintu byose ibyo bikubiyemo Black Forest ni nayo mpamvu idakorwa n'uwo ari we wese ni keke iri VIP utabona ahantu aho ari hose kugira ngo uzabone umutetsi rwose uyitetse nuko umuntu aba ari professional ni ukuhita umenya ko abo bantu ibintu bari gukora barabizi kandi baranabyigiye exactly ntabwo ari keke itekerwa ahantu aho ari hose ni keke itekwa n'abasobanukiwe n'ababyize ni nayo mpamvu twigisha abantu abanyarwanda cyangwa se ikiremwa muntu muri rusange udafite ubumenyi buhagije turaguhugura turakwigisha tukakwereka uburyo wakora ikintu kiri professional ibyo kurya biri international ushobora gusanga Dubai wasanga mu Bushinwa wasanga muri Aziya muri Amerika USA no mu Rwanda by'umwihariko noneho ubwo rero bivuze ngo ibi ni ibiryo international cyangwa se ni baker iri international so niyo mpamvu rero tugiye kwereka ukuntu ibintu byacu tubikora kandi tubikorana isuku bikorera ahantu heza ahantu hafite isuku nawe ukora ufite isuku ugomba kuba wakarabye birumvikana ugomba kuba ufite isuku ku myenda ugomba kuba ufite isuku ku mubiri ahantu hose kuva hasi kugera hejuru nk'uko bari kutubona murabona ko dufite isuku tunarya neza niyo mpamvu dufite isuku n'uruhu rwiza kabisa nacyo tubigisha murakoze cyane so twatangira reka dutangire tutangira dufata amagi hano amagi yacu ahangaha tugakoresha amagi turavanga abibona ukoresha nk'amagi angahe ahangaha ushatse nawe wayabara dore ni amagi icumi hanyuma amagi icumi ajya nko mu ifarini ingana ite amagi icumi turashyira mu kiro kimwe cy'ifarini tugenda tubireba umugenda mubireba hanyuma amavuta akoreshwa amata akoreshwa abangana ite bino wera nabyita ko ari nka katire kare ni ukuvuga ngo ni ibintu bingana iyo ukoresheje icumi ubwo ni ibintu byose ugenda ukuba byose ku buryo ari litiro imwe y'amata litiro imwe y'amavuta ikiro cy'ifarini rero ushobora kubyongera ukarenza icumi ubwo byose ugenda ubyongera
bumavuze wenda tuvuge ni base cyangwa se cyo bita unité ruko ngo ni ibintu biba biri apparel ibintu bingana rero hano sho gukoresha 12 ukoresha 12 buzajya ikiro na 200 cy'ifarini uzakoresha ikiro na 200 cy'isukari ibi bintu ko bingana gutya byose birapimanye birangana ingana na ya maji muware wa ya maji arangiza ngafata umutozo avanga ya maji ni sukari arabona ntivanga umutozo wako ivanga neza bigegerana kora ko dushaza gukora byinshi aho haravamo byinshi duko dukeya abamo dukeya iyo ndangije ndafata ya mavuta yanjye kuko nayapimye bingana shiremo vange hanyuma nyuma yo gushyiramo isukari amagi amavuta tugiye gushyiramo iki noneho cifasana ubu tugiye gushyiramo amata gushyiramo amata ko twabaza kuko ari katrikar ibintu cyose yakingana n'ikindi indangiza shiremo ifarini ayibona nayo ngiyi ni ikiro amavuta ni litiro hande arangiza nkazana ya shokora yange kuko ere ngiyi nayo ngashiramo yibona nako rwose rahagije tubutse iyi shokora na magarama 200 nangiza nkazana baking powder ariyo chupa mandazo yibona ashiramo aya na magarama 20 nayo hazana iyo bita baking soda cyangwa se bicarbonate nayo urayibona ngaya nayo ni amagarama 20 narangiza ngafata bya bintu byanjye byose nkabivanga hazana umutozo nkabivanga neza njya mu mbone ya liquide ishaka urayibona urabona ko yivanze byanoze yego wow ya yacu yo wibeshye ku ipimo twavuze kuko shi ipimo nta gushaka ko ino liquide ushaka kuko dufite ino liquide rero ifashe cyane ntago yaba ariyo iri amazi yoroshye kurusha ahangaha none ntago yaba ari sawa rero ni ukuvuga ngo tugomba gukora ibintu bipimo kugenda yego turangije rero turatangira no dushyire mu mamure ni ukuvuga ngo iyi ngiyi yitwa ibaye noneho apareye ibaye apareye urabona tugiye gutanga gushyira mu mamure tugiye gutekeramo hano urabona dufite mure ebyiri zitandukanye hari iyi hari n'iyi ngiyi tugiye gutangira dusukemo noneho tujyane muri oven iyi ni mure yacu y'ikirahure ndayigeza ahangaha ngomba kwisigira umwanya kugira ngo ize kubyimba igere hejuru kuko ufunze ukayigeza hano hejuru irabyimba igomba kubyimba itabyimbye yaba ari ikibazo rero igomba kungana gutya noneho nkafata n'iyi ngiyi noneho ndasukamo gutya nongereho ko ibaye nkeya yego nayo irahagije nindangiza nshyire ku ruhande ndashyiramo gusa iyi niyo bita rero chocolate muraza kuyibona nyuma yaho abakunzi ba chocolate barabizi barabizi bakurikiye bafite abantu bakunda chocolate urabona kubikorera umwana wawe byaba ari byiza hari abantu dukurikira bafite amafuri iwabo mu rugo menshi rero urabona ko uguza amagi ukagura isukari ukagura ifarini byumvikane neza abantu batazavanga ibintu bakaba bakoresha imisemburo yo mu migati twaberetse imisemburo itandukanye igera nko kuri ibiri ushobora gukoresha yose ikaba ari iyo bita levure chimique itandukanye na levure instantane
cyangwa se za revire z'imigati ziratandukanye cyane. Rero kubabizi abashaka kubyiga harafite amahoteli abakora mu restora badafite ubumenyi buhagije bajya batwegera tubafashe cyangwa se tubahugure tubere ku buryo ushaka gukora ibintu biri special kandi ibintu biri international ibintu umuntu wese yifuza kwiga. Nyuma yaha rero ubu tugiye no gushyira muri oven cya ibintu byacu twakoze tugiye muri oven no turebe ikintu kigiye kuvamo ndibaza yuko wabirebye wese abona ko hari ibintu bifite statique. Girango harabifuza amahugurwa harabifuza kujya badukurikira harabifuza inyunganizi bajya kuri Miranova Cooking Academy bakandika comment bagakora subscribe bagakanda kukazogera kuri notification hanyuma bakajya babona ibiganiro tuzatubacishirizaho si byo gusa hari nimero iri kuri YouTube channel yacu watwandikira cyangwa se ukaduhamagara ukatubwira igitekerezo cyangwa se icyo wifuza nako kanya kubishyira mu ifuru hanyuma mu kanya turaza kubereka se byahiye bimeze gute bisa gute. Na mukanya ni Miranova Cooking Academy muri kumwe na Chef Hassani alongside Jojo ni mukanya tubereka ibyahiye icyo wakwifuza utarebye neza utumvise neza wakwandika muri comment tukagusobanurira tutayari duhari kwera wowe. Twagarutse rero kuri yacu kuri tekiniki yacu twakoze twatangiranye namwe mwarebye urugendo twahuye narwo ubu ngubu rero yahiye iri hano Hassan ngira nk'abakunzi bacu wabasobanurira muri make ibigize ino chocolate cake. Nk'ibisanzwe twatangiye tubereka ifarini tubereka shokora tubereka amata tubereka amagi tubereka isukari tubereka whatever tubereka produits zitandukanye tubereka umusemburo dushyiramo si umusemburo comme tel sibyo ko bayita levile chimique twakoresheje irimo za bicarbonate birimo za baking powder tuzi ko ibintu bitandukanye rero keke zacu twazikoze dushyira muri oven zirashya izi nizo bita cupcake zazo iyi ngiyi ikaba ari black forest shokora urayibona ko ari shokora original itavangiye nawe iyo uyirebye wenda kanyikate nkwereke wowe nkurikiye ukareba imbere urayibona neza ko ari shokora. Iyi ni shokora nyayo y'umwimerere ntabwo bya bindi abantu bafefeka bakora ibintu wenda bamwe badasobanukiwe neza nawe urashaka kwiga wareba ukavuga uti koko iyi ni shokora ikeke y'umwimerere wajya mu Butaliyane wajya muri Germany wajya muri Aziya muri Afurika ahantu hose wakora keke iyo bita black forest cyangwa se cake chocolate cake ntabwo uzaba itandukaniro. Chef Hassan ngira ngo ubwira nk'abakunzi badukurikiye ubundi iyo uriyeho keke nziza ubita yumva imeze gute wumva ufite umuhumuro wa shokora wumva umutima wawe yani iyo utangiye kuyirya kishyira ku munwa for example wenda tujye tubona abasirimu nuko bakata amakeke ntabwo keke bakatagura nk'abakatagura ibijumba hari uwaza akahita kwa iyo ugiye kurya keke urabanza ukareba ukuntu isa nawe ubwawe urayibona tukagira andi makeke uvuga uti keke koko mu by'ukuri ifite umuhumuro wayo oh wow keke yoroshye keke ihumura kuko isosira yani this chocolate cake really kokuri ngira ngo nk'abatari kuyumva muzagerageze namwe mwigiye kuri twe buryo twayitese nawe ugerageze hanyuma nujya kuyirya uzumva uburyohe bwayo keke iryoshye keke ihumura keke isa neza keke is smart so smart yeah. Well, thank you rero turabashimiye turashimira abantu twatanyanye nabo ikiganiro abantu bagikurikiye abantu badukorera share abantu dukora subscribe abantu bagerageza gukurikirana produit dukora kandi tubijeje yuko tubari inyuma ibintu byose mukeneye byose wumva wifuza ari icyifuzo ari igitekerezo tutayari kubikorera ndetse icyifuzo cyawe ni itegeko. Reka dushimire Miranova iba yadufashije tukaza gutekamo hano ndetse dushimira n'abari ku buhanga bw'ibyuma Patrick ndetse na Valensi kugira ngo amashusho abagereho nibo bari ku buhanga bw'ibyuma nawe utaha ni Miranova Cooking Academy dore turababwira ati turabakunda cyane tubigisha guteka cao subscribe mwandike comment like share ewa.
twebwe namwe ni forever naho utaha ciao.